Nshuti bakunzi ba RRA, twongeye kubasuhuza. Ubu tugiye kurebera hamwe uburyo wakora fagitire ya EBM uyikoreye muri telefoni ngendanwa, izi dukunze kwita smartphone. Dore uko bikorwa. Mbere y'uko utangira, ni ngombwa kuba ufite application EBM 2.1 mobile igaragaza kano kamenyetso kanditsemo EBM 2.x muri telefone yawe. Iyo application uyihabwa na RRA. Tuyikandaho kugira ngo ifunguke, ikazigaragara gutya. Ikwereka amatariki y'uwo munsi ndetse n'amasaha. Gutangira, ukanda hano handitse start. Hakazi message, the previous date is not closed. Should we go to the menu? Itariki ya nyuma ntifunze, urifuza gukomeza kujya muri menu. Bivuze ngo iyo umaze gucuruza usigufunze uwo munsi kugira ngo nutangire undi munsi IBM itangire kubara bundi bushya kugira ngo ukorere raporo y'uwo munsi yuzuye. Reka twemeze dukanze kuri yes. Hazi itabro ya end of day. Hano handitse print, uhakanda ushaka kwimprima. Ahari back ni ugusubira inyuma. Hano handitse confirm, niho dukanda bakatubaza niba dushaka gufunga uwo munsi. Ukemeza yes. Yego, bakatubwira ko gufunga umunsi byakunze. Iyo tugeze aha, tuba dushobora gutangira kwinjira muri IBM 2.1 mobile application. Hano handitse open, naho tunyura kugira ngo twinjire muri IBM 2.1 mobile application. Hano handitse cancel close, naho dukanda igihe twibeshye kubyo twakoraga. Dukomeze dukande kuri open, IBM yacu izafunguka imeze gutya. Hano hejuru handitse tin, n'uyu mucuruzi ugiye gukora fagitire ndetse n'amasaha n'itariki biri muri telefone ari gukoresha. Muri kano kaziga kanditsemo A, naho ushobora guhindura ururimi ukoresha. Iyo uhakanze bakwereka ko ushobora gukoresha Ikinyarwanda, Icyongereza cyangwa se Igifaransa. Wamara guhita mu rurimi ushaka ugakanda kuri back. Reka twe duhitemo Icyongereza, dukande back. Hano hari aho badusaba gushyira user ID, username na password. Hano hasi hari akadirishya kanditsemo admin menu, ni nyiri IBM administrator. Ahanditse POS menu, naho undi muntu utari administrator yinjirira. Ahanditse sales, naho kandi ugiye gukora fagitire. Aha habanza hari uturongo tw'umukara dutatu, iyo uhakanze ahita haza ahantu handitse send na receive. Send ni ukohereza fagitire wakoze udafite network ziri muri IBM zikaba zitaragera kuri RRA. Receive ni ukwakira ibyo wohererejwe, twavuga nk'ibyo waranguye cyangwa se n'ibindi bitandukanye bishya bishobora kuba bivuye muri RRA biza muri IBM yawe. Ubu rero tugiye gutangira kwinjira muri IBM 2.1 mobile application. Reka duhere kuri kano kadirishya kanditsemo admin menu. Iyo bahaye umuntu IBM bamuha username na password azakoresha, ariko password ushobora kuyihindurira. Bivuze ngo mbere yo kwinjira muri IBM urabanza ugashyiramo user ID yawe, iyacu ni 15. Ugakanda kuri admin menu, hagahita hazamo n'izina ryawe. POS na sales tuzareba uko zikora mu masomo akurikira. Ugakomeza ugashyiramo password yawe, ugakanda nanone kuri admin menu, hagahita haza itablo irimo ibice bitandukanye. Hano handitse back ni ugusubira inyuma, ahanditse system setting iyo uhakanze haza amakuru yose azagaragara kuri fagitire. Aha murabona ko hari izina rya company, nimero ya telefone yawe, aho mukorera n'ibindi. Hano rero wemerewe guhinduramo ibintu bine. Hano muri system setting ushobora guhindura adresse z'aho ukorera, ushobora guhindura email yawe, wahindura telefone ukoresha, hanyuma ukaba wanahindura print uzakoresha. Hano hari print ifite milimetero 80 cyangwa se ifite milimetero 58. Ubu buryo nibwo uzakoresha kuko nibwo bwemera Bluetooth, kuko telefone yakira printer ya Bluetooth gusa. Hano hepfo bakomeza bakwereka andi makuru arimo TIN yawe, SDC ID, branch code, ndetse hasi bakwereka niba uri muri VAT cyangwa utayibamo. Iyo urangije kuzuza makuru yose ukanda kuri save. Bakakubaza ngo do you want to save, ushaka gusavinga? Yego, ugakanda yes. Ubundi byakunze, okay. Iki ni kimwe rero tubona muri admin menu. Ahanditse device setting, iyo hakanze hazi itablo. Ibi byose biri hano byuzuzwa n'abakozi ba RRA bari kugufasha. Bashobora nko kugufasha kuba wahindura printer n'ibindi. Reka dukande back dusubire inyuma. Tujya ahandi handitse user management. User management, naho ushobora kongeramo abandi bantu bashobora gukoresha IBM yo muri telefone.
Niba wenda muri abantu babiri mushobora gusimburana mukoresha telefone imwe, ni ngombwa ko user administrator ajya muri management agashyiramo uwo mu user wundi yifuza ko yakoresha iyo EBM. Iyo hakanze hazi itablo, ukanda muri kano kadirishya kanditsemo new, ukajya hano handitse user code, ukuzamo umubare wa code azakoresha yinjira muri EBM. Reka tuvuge ko azakoresha 5 kugera ku 9. Hano handitse username, twuzuzamo amazina ye, tumwite Frank Kalisa, hanyuma password tumuhe 123345. Hano telefone tuyuzuzemo, hano handitse permission, iyo hakanze baguhitishamo niba uwo mukozi azaba umu admin cyangwa se user. Admin ni uwemerewe gukora byose muri EBM yo muri telefone. User yemewe gukora ibintu bimwe na bimwe, wenda nko gukora fagitire gusa n'ibindi bijyanye nayo. Niba ibintu tuzuzuzamo hano kuri username, ubundi ukabibika ukanze kuri save. Bakakubaza niba ushaka kubika ayo makuru, ukabyemeza ukanze kuri yes, amakuru yagezemo, okay. Kugira ngo tumenye ko amakuru twashyizemo yageze muri EBM yacu, tunyura hano handitse query. Query ni nka search. Urahakanda bagahita bakwereka aba username barimo bose, murabona ko hiyongereyemo Frank Kalisa. Dushatse kugira andi makuru ye duhinduraho, tumukandaho, hakagaruka ya tableau idufasha kugira andi makuru duhinduraho. Iyo urangije kuzuza makuru yose, ukanda kuri save. Bakakubaza ngo do you want to save, ushaka gusavinga, yego, ugakanda yes. Ubundi byakunze, okay. Twarangiza dukanda back kugira ngo dusubire inyuma. Dukomereze muri kano kadirishya kanditsemo item management. Nahagufasha gushyiramo igicuruzwa gishyashya. Tuvuge ko ari umuntu ukoresha EBM ucuruza muri boutique. Ukanda kuri item management hakazi tableau. Ukanda kuri new bivuze ko tugiye gushyiramo igicuruzwa gishya. Item code ntabwo duhita tuyishyiramo. Barcode kuri EBM yo muri telefone ntabwo tuyikoresha. Aha muri item name ni izina ry'igicuruzwa. Reka dushyiremo umuceri. Sales price tucuruza ngahe? Icyo tugicuruza ku mafaranga 1000. Beginning stock dutangiranye ibiro bingahe muri boutique yacu? Yaguze umufuka w'ibiro 50, ubwo nibyo dutangiranye, tubyandike hano. Hano hari class code, ukora search hakazi tableau, ugahitamo level ya 5. Class code name wandikamo icyo ushaka, icy'ingenzi ni hano wuzuza level ya 5. Hano handitse origin, naho uwo muceri waturutse, ukora search hakazi tableau. Leka twandike ko twawukuye Tanzania, hano nkore search nkanze kuri query, hano hasi ahite hiyandikaho Tanzania, nyihitemo. Hano handitse packaging unit, nuko umuceri wanjye uzufunze, mpitemo kuza mu mifuka, bag. Ariko ushobora kubura icyo uhitamo, kubera ibyo ucuruza, icyo gihe uhitamo net. Quantity unit, hano wuzuzamo uburyo ucuruza, umuceri twahisemo kuwucuruza ku kiro, ubwo niyo mpitamo. Ari ku kindi gicuruzwa ucuruza kitarimo uburyo wagicuruza, uhitamo ijambo number. Aha twavuga nk'ufite boutique icuruza imineke, bombo n'ibindi. Hano handitse item type, n'ubwoko bw'ibicuruzwa. Finished product ni ibicuruzwa bibarika, raw material ni iby'abanyenganda ntabwo bizakoreshwa kuri EBM. Service ibicuruzwa bitabarika nk'ubwubatsi, consultance, transport, gukodesha n'ibindi. Jewe ndahitamo ko ari finished product kuko uriya muceri wanjye urabarika. Hano handitse tax type, n'ubwoko bw'umusoro. A, EX ni ibicuruzwa bisonewe umusoro. B, 18% ni ibicuruzwa bitanga TVA. C, ni ibicuruzwa byoherezwa hanze y'igihugu. D, hakoreshwa n'abafite EBM ariko bakaba batanditse muri TVA. EBM yo muri telefone ikoreshwa n'abacuruzi bacuruza ibicuruzwa bitari muri TVA, ubwo turahitamo D. Ibi rero iyo birangiye dukanda kuri new iri hano kuri item code. Ubwo item code irahitiza, iyi tableau yacu tuyuzuza yose neza, uretse hano handitse barcode, ubundi tugakanda hano handitse save kugira ngo tubibike. Ushaka gusavinga igicuruzwa cyawe? Yes, igicuruzwa cyawe cyakunze, okay. Kugira ngo urebe liste y'ibyo umaze gushyiramo, ukanda kuri query, ariyo twise search, bahita bakwereka liste y'ibicuruzwa umaze gushyira muri EBM yawe. Murabona ko muri EBM dufitemo ibicuruzwa 4 ndetse na cya kindi cyitwa umuceri kirimo. Muri make nuko rero tubika ibicuruzwa muri EBM ya telefone tunyuze muri item management. Gusubira inyuma ukanda kuri back. Akandi gace turebe ibirimo naka kanditseho customer management. Ni agace kadufasha kubika umukiriya muri EBM. Turahakanda hakazi tableau. Buri gihe tugiye gushyira ikintu gishya muri EBM dukanda kuri new.
Hano handitse type, iyo hakanze haza kano gatablo kanditsemo corporate na individual. Duhitamo corporate mu gihe umukiriya wacu afite tin. Naho handitse individual, twahitamo mu gihe tubonye umukiriya udafite tin, ariko tukandikamo nimero ya telefone akoresha. Reka duhere ku mukiriya ufite tin, ubwo turahitamo corporate. Hano hasi handitse tin code, turandikamo tin akoresha. Tuvuge ko ari 10, 12, 34, 56, 77. Customer name tumwite ABCD Limited. Phone number naho twandika telefone akoresha, si ngombwa kuyishyiramo ariko yayifite tuyandikamo. Email ye nayo si ngombwa ariko yayifite tuyishyiramo. Nibi dukeneye kugira ngo dushyire umukiriya wacu muri EBM ya telefone. Iyo turangije kubyuzuza neza dukanda hano kuri save. Bagakubaza do you want to save this customer account? Urashaka kubika umukiriya mushya muri EBM yawe? Yes, yego. Byakunze, okay. Nibi bikeneye kugira ngo ubike umukiriya ufite tin muri EBM ya muri telefone. Kugira ngo tubike umukiriya udafite tin muri EBM ya telefone, dukanda kuri new tugasubira mu kadirishya kanditsemo type ariko noneho tugahitamo individual. Hano hasi handitse tin code, turandikamo telefone akoresha ariko dukuyeho 0 y'imbere. Reka tuvuge ko akoresha 7, 81, 23, 45, 67. Customer name tumwite Mugabo Jean-Claude. Phone number na email si ngombwa kubyuzuza. Nibi dukeneye kugira ngo dushyire umukiriya wacu udafite tin muri EBM ya telefone. Iyo turangije kubyuzuza neza, dukanda hano kuri save. Bagakubaza do you want to save this customer account? Urashaka kubika umukiriya mushya muri EBM yawe? Yes, yego. Byakunze, okay. Muri kino gice cyo kwandika umukiriya udafite tin, ntabwo dukanda kuri query kugira ngo tubone list y'abakiriya tumaze gusavinga muri EBM. Ariko ari umukiriya ufite tin, urahakanda hakazi tablo, ukuzamo tin akoresha, urugero wanditsemo tin y'icumi, 00, 00, 87, ugakanda kuri query, bahita bakwereka izina ryanditse kuri iyo tin. Murabona ko bahise batwereka ko izina ari a free form. Query igaragara hano, uyikoresha ushakisha izina ry'umukiriya mu gihe ufite tin ye cyangwa ushaka tin ye mu gihe ufite izina rye. Nibyo bice by'ingenzi dusanga muri admin menu iba muri EBM ya telefone. Hari ibindi bice bya POS menu na sales bigaragara muri EBM ya telefone, nabyo tuzareba uko bikora mu isomo rikurikira. Nimuzacikwe. Murakoze.